Kwirirwa neza abantu bakurikirana ibikorwa byacu umunsi ku munsi. Iyi noneho ni iyo bita Triggerment. Triggerment ni sisiteme yo gucuruza no kugura ama views online, noneho wowe uyikoresha kwishyura iyo ureba amavidewo. Uraza hano, urabona ko hano hari main balance, total withdraw, hari referral, hari ads cyangwa se advertise, hari bonus ya agent yo kuba hari abantu binjiza deposit, uri kuyibona TikTok ino. Hano urabona ko bimaze kuba 211. Izi ni videwo za mbere narebye kuri TikTok, ngira ngo murimo kubibona. Buri wa kabiri, buri wa gatatu na buri weekend, iminsi ibiri ya weekend biba birimo gukora neza cyane. Ujyaho ukareba bakakwishyura. Wemerewe kubikuza iyo byuzuye 4400, amafaranga yawe uhita uyabikuza byihuse. Sasa ngira ngo mbereke noneho uburyo bwiza bwo kugura icyo bita views. Wajyaga wumva ngo ba Diamond ngo baguze views, ngo byacitse. Ni aha ngaha bikorerwa byose. Ushaka nawe ubu ngubu wambwira uti mfite videwo kuri YouTube, kuri TikTok, Instagram, Facebook, ifoto se, reel, icyo ari cyo cyose. Aha ngaha nkagukubita aba subscriber bitewe n'amafaranga wishyuye, nkagukubita icyo bita like nyinshi, nkabakubita icyo bita views ku mafaranga yawe makeya ufite. Ndagira ngo mbikwereke neza utazagira ngo ni inkuru mbarirano. Aha ngaha tayari wowe ikintu ukora, uza hano, niba wampaye videwo iri kuri IG, wenda kuri Instagram, reka buriya dufate urugero kuri YouTube se cyangwa kuri TikTok, reka turebemo hamwe. Kora hano kuri service za YouTube, reka dufate urugero kuri YouTube, ukaza kuri sell views, sell YouTube views, ugakoraho gutya, bahita bakwereka ati shyiraho link ya videwo ushaka ko tuguraho, tugurira izo views. Ngira ngo uri kubibona, ugahitamo amount bitewe n'ayo ufite cyangwa n'urwego ushaka ko YouTube yawe igeraho, then ukishyura. Wamara kwishyura nanjye nkahita urabona ko aba followers 2500 kwa, sorry, 250 views, 250 zihagaze amafaranga y'u Rwanda 2110. Iyo maze gushyiramo hano link, igihita gikurikiraho, ubu urabona ko nashyizemo link ya Vickson Mukama Rwanda. Iyi ngiyi ni IG yanjye, ariko ntabwo ari ngombwa, ni urugero nashaka kubereka. Ariko nshatse nashyiramo aha ngaha ni kuri YouTube, ntabwo hajyamo IG, niyo mpamvu ntayishyizemo, ntabwo ari necessary. Ikizima ni uko nagomba kubikwereka nawe ukaba ubibonye. Sasa uhita ugaruka inyuma, numara kugaruka inyuma ukaba wajya nko ku ba subscriber, kwa kundi ufite YouTube ushaka kugura aba subscriber ngo biyongere vuba vuba kugira ngo abantu bakurikirane ibintu byawe babe benshi. Uhita ukora aha ngaha cyangwa ukazana njyewe nkagushyiriramo, ugashyiramo channel yawe, aba subscriber 250 n'25,320. Ibiciro biba biriho ari byinshi, biterwa n'abo wifuza. 1,500, ngira ngo urabibona ko ari 67,220. Njyewe mpita mbigukorera cyane. Uzagira ikibazo rero, ndakeka ikibazo wari ufite cyo kuba platform zawe zitazamuka, Instagram, Twitter, Facebook, TikTok, ni ibintu byoroshye. Aha ngaha ikibazo kiba cyakemutse, turabigukemurira cyane hano kuri Triggermate, unyuze kuri link yanjye uraza kubona muri comment. Kora subscribe, like and share kugira ngo ubutaha uzabone n'ibindi bintu bishyashya. Turi kujya mu ikoranabuhanga ryihuse cyane, utazasigara inyuma. Hari byinshi byo kwiga, hari byinshi byo gukora bikakwinjiriza amafaranga. Urabona nko kuba wirirwa ku kazi, ufite akazi gakeya, ufite wireless uri gukoresha, biba bigupfira ubusa kabisa iyo utari kwinjiza, kuko iyo ushyizemo ino Triggermate muri phone yawe ugafunguraho account, urabona iyo urebye videwo ku cyumweru, ku wa gatandatu, wibereye mu rugo kuri ka wireless kawe, n'ubundi uba uri buyamarire kuri YouTube, ureba ibintu bitakwinjiriza, ureba ama status y'abantu nta kintu biri bukumarire, urabona ko umeze nk'umuntu uri gukora ubusa. Ariko iyo uje hano, ngira ngo urimo kubona spin, ngira ngo urimo kubona spin hano, ukora kuri spin, habaho spin ya free. Spin niyo nziza kuko ihita iguha amafaranga utiriwe ushora. Ngira ngo urimo kuyibona aha ngaha, current balance y'amafaranga nariye kare, ubwo nzongera ejo cyangwa ejo bundi. Aha ngaha aba ari amafaranga arimo gupfa ubusa kuri zino platform twirirwa tutazibyaza umusaruro. Ngira ngo urimo kubona neza. Noneho iyo ushaka gukorera amafaranga ureba videwo za YouTube, ni hano. Aha ngaha ni za TikTok, sorry. Ubu ngubu ngira ngo urimo kubibona neza, ukoraho, urabona hano noneho ntayo ba uploadinzeho, barakubwira ngo "There are no video available yet, whereas we upload more." Aha ngaha ntabwo bara uploadinga, ariko ngira ngo uri kubibona ko bahita bakwishyura 211 y'amanyarwanda. Noneho ukuntu aka ngaka ari agashya, aha ngaha ba uploadingaho amavidewo yo kwamamaza, nayo iyo uyirebye imwe iba ihagaze 44. Ibaze noneho urebye videwo 50, 100, cyane ko kenshi tuba dufite umwanya wo gupfusha ubusa twirukanka ku mbuga nkoranyambaga zitari butwishyure. Aha ngaha noneho niho usanga videwo za YouTube, ugakoraho ukabona YouTube, ukabona ba YouTube views, ugakora kuri YouTube ugatangira kureba, ngira ngo urimo kubibona neza, barakubwira ngo videwo zo kwishyurwa ziboneka muri weekend gusa, kuri Saturday and Sunday, all new user are eligible, ngira ngo eligible to watch paid videos after activation. Ngira ngo urimo kubibona, zino videwo zose ziba ziriho, ari wowe zitegereje kugira ngo uzirebe wishyurwe amafaranga. Ngira ngo urimo kuyabona, aya ni amagande, iyo bayashyize mu manyarwanda uba usanga ari nka 500 cyangwa 800 gutyo, ntabwo aba ari menshi, ariko iyo ugiye ureba byinshi. Ubasha kugera ku mafaranga menshi cyane. Ndagira ngo nkwereke ko ubu ni uburyo bwo gukorera amafaranga utiriwe ujya kure, aho uri mu kazi wicaye utuje, ibintu biba biri aho ngaho. Noneho ngira ngo urimo kubona ahantu handitse trivia, ukoraho ukabona start trivia, ugakoraho. Aha ngaha noneho ni start quiz, ngira ngo muri kubibona. Aha ngaha bagenda baguha quiz, wasubiza neza bakaguhemba amafaranga nabwo. Aya nayo n'andi mafaranga aba ari ay'ubuntu. Njyewe ngira ngo urabona ko navuyemo uyu munsi nabikoze, ikagaruka inyuma. Ntabwo biba ari ibintu bya danger, icyo bisaba ni ugufata umwanya wawe wa wundi wamaraga kuri social media platforms upfa ubusa, ukawubyaza umusaruro. Ngira ngo byinshi mwabibonye rero, mukore like, share, comment, mukore subscribe kugira ngo tujye tubasha kukugezaho byinshi utigeze ubona. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibarinde, turi kumwe.